mu bihe byatambutse twakoze uwo murimo twumva uratunyuze kandi uratunejeje, ariko kandi tugarutse muri ubu buryo tugira ngo tugushimire ineza yawe, tugushimire imirimo yawe, tugushimire amaboko akomeye agiye aturwanirira ibyo tuzi n'ibyo tutazi. Mana, tugarutse kugira ngo tuganire ibyubaka ubugingo kandi abera bongere bahemburwe mu izina rya Yesu. Nubwo turi mu bihe biteye ubwoba muri iyi minsi ya nyuma, iminsi igoye, iminsi iruhije, turakwinginze Kristo kugira ngo wongere witamurire hagati muri twebwe, wongere uduhe ibihe byiza biteme bituruka mu mitima yacu, wongere utugirire neza. Abantu babanye natwe kuri uyu mugoroba bongere bumva imbaraga z'Imana, bongere bumva ubushobozi bw'Imana, bongere bumve gukomera kwayo muri bo. Ahari bari babuze ibyiringiro bongere babibone, bari babuze ubuzima bongere biyumvemo ku buzima muhari, bari babuze imbaraga bongere bagwize imbaraga z'umutima bakurikize imbaraga z'umubiri. Twamenye neza ko muri Kristo hari ubuzima, muri Kristo hari ukubaho, muri Kristo hari icyubahiro, muri Kristo hari ubugingo. Tugarutse kukuramya no kuguhimbaza, uduha umugoroba w'umugisha, duha umugoroba w'ibyishimo mu izina rya Yesu Kristo. Kandi abafatanyije natwe kukuramya ubaha umugisha, ubahire kandi ubanezeze. Urakoze kuko uri kumwe natwe, icyubahiro n'ikibi cyawe mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana ishimwe twahawe ubugingo, haleluya, twahawe Kristo, ubugingo twahawe bw'icyubahiro, turamushimira Kristo witanze ku bwacu. Nahawe ubugingo buhoraho rwose, kandi ubwo bugingo ni Yesu. Nukuri yinjiye mu mutima wanjye, kandi yashyize mu butware. Nahawe ubugingo buhoraho rwose, kandi ubwo bugingo ni Yesu. Nukuri yinjiye mu mutima wanjye, kandi yashyize mu butware. Nejejwe n'Imana mu mutima wanjye, n'umuriro w'ijuru urimo. Nsigaye ngendera mu mucyo w'ukuri, Yesu umukiza niwe nejejwe n'Imana mu mutima wanjye, n'umuriro w'ijuru urimo. Nsigaye ngendera mu mucyo w'ukuri, Yesu umukiza niwe imigisha yo mu gakiza k'Imana, kubw'ubuntu narayihawe. Nayihawe mu gihe nihana ibyaha imbere y'Umukiza. Imigisha yo mu gakiza k'Imana, kubw'ubuntu narayihawe. Nayihawe mu gihe nihana ibyaha imbere y'Umukiza. Nejejwe n'Imana mu mutima wanjye, n'umuriro w'ijuru urimo. Nsigaye ngendera mu mucyo w'ukuri, Yesu umukiza niwe nejejwe n'Imana mu mutima wanjye, n'umuriro w'ijuru urimo. Nsigaye ngendera mu mucyo w'ukuri, Yesu umukiza niwe umukiza niwe wankuye mu ishyamba, nsigaye mba mu murima. Kubw'imvura n'izuba byo mu ijuru, nshobora kwera imbuto. Umukiza niwe wankuye mu ishyamba, nsigaye mba mu murima we.
umuriro w'ijuru urimo nsigaye ngendera mu mucyo w'ukuri Yesu umukiza niwe nejejwe n'Imana mu mutima wanjye n'umuriro w'ijuru urimo nsigaye ngendera mu mucyo w'ukuri Yesu umukiza niwe mucyo umukiza niwe wankuye mu ishyamba nsigaye mba mu murima no kubwimura n'izuba byo mu ijuru nshobora kwerimbura ubugingo bwiza nahisemo n'ubu ukorera umukiza Yesu kubaho ni Kristo no gupfa ni inyungu ku mukristo wese ubugingo bwiza nahisemo n'ubu ukorera umukiza Yesu kubaho ni Kristo no gupfa ni inyungu ku mukristo wese nejejwe n'Imana mu mutima wanjye n'umuriro w'ijuru urimo nsigaye ngendera mu mucyo w'ukuri Yesu umukiza niwe nejejwe n'Imana mu mutima wanjye n'umuriro w'ijuru urimo nsigaye ngendera mu mucyo w'ukuri Yesu umukiza nejejwe n'Imana mu mutima wanjye n'umuriro w'ijuru urimo nsigaye ngendera mu mucyo w'ukuri Yesu umukiza niwe mucyo. Imana ishimwe cyane, haleluya. Uyu muririmbyi arakomeza araririmba aravuga ngo ubugingo bwiza nahisemo n'ubu, aravuga ngo ni ugukorera umwami Yesu, aravuga ngo kubaho ni Kristo no gupfa ni inyungu ku mukristo wese w'ukuri. Reka dusome amagambo y'Imana aboneka mu rwandiko rwa mbere rwanditswe na Yakobo igice cya mbere umurongo wa 12 niwo wonyine turi busome. Hariho amagambo avuga ku bugingo. Ubugingo bwiza twahisemo n'ubu ni ugukorera umwami Yesu, kandi kuko kuri iyi refe yavuga ngo nejejwe n'Imana mu mutima wanjye, bikozwe n'umuriro w'ijuru undimo uri muri twebwe imbere. Uru rwandiko rwa Yakobo igice cya mbere umurongo wa 12 hananditse ngo hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza, kuko namara kwemerwa azambikwa ikamba ry'ubugingo iry'Imana yasezeranyije abayikunda. Amen. Ubu bugingo twahisemo bwo kubaho dukorera Imana bubamo n'ibitugerageza, bubamo n'ibiturushya, bubamo n'ibitugora, ariko nubwo bimeze bityo ubugingo bwiza twahisemo n'ubu ni ugukorera umwami Yesu, kandi tumaramaje mu mitima yacu, nubwo twahura n'ibidutera ubwoba, nubwo twahura n'ibiduca intege, nubwo twahura n'ibishaka kudusumira ngo bidusubize inyuma, ariko ijambo ry'Imana bivuga neza, rivuga ngo hahirwa umuntu wihangana. Aya mahirwe azanwa n'abantu bafashe icyemezo. Uyu muririmbyi yaririmbye aravuga ngo ubugingo bwiza nahisemo, ntabwo ubihitamo ku gahato. Iyo uhisemo ikintu ukemera ugikunze ukagikora umaramaje kandi ukabuza inyungu zacyo. Haleluya. Hanyuma rero ngo hahirwa umuntu wihanganira ibintu bimugerageza, kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo. Bwa bugingo twahisemo tukiri mu isi, tukamaramaza kubukorera, tukamaramaza gukunda Imana, tukamaramaza gushakisha umwete ibyo umwami ashima, kugira ngo abe byo tugenderamo ku manywa na nijoro. Inyiturano yabyo nuko tuzabona ubugingo kandi buhoraho. N'ubugingo Imana yateguriye abantu bayikunda, n'ubugingo Imana yateguriye abayizera, n'ubugingo Imana yateguriye abayisunga, kandi Imana ikaba yarabiteguye kera kugira ngo bizatubere umunezero, bizatwibagiza intimba, bizatwibagiza imiruho. Haleluya. Kandi bizatwibagiza ingorane twahuye nazo mu buzima. Imana ishimwe cyane. Rero umunyamahirwe n'umuntu wihanganira ibimugerageza. Nubwo umuntu yaba yarahisemo ubugingo bwiza bwo gukorera Imana, ntago bivuga ko ibimugerageza bijya kureye,
ahubwo ibikugerageza biragusumira bikakwegera cyane kugira ngo bigerageze kwizera kwawe, binagerageze kwihangana kwawe. Ariko ijambo ry'Imana riratubwiye ngo umunyamahirwe ni uwihanganira ibimugerageza, kuko namara kwemerwa. Hariho kugeragezwa kugeza ku gipimo cyemewe. Ntabwo ari ukugeragezwa ibyo twumva tubasha, ntabwo ari ukugeragezwa ibyo twumva duhisemo, ahubwo ni ukwemera guhagarara ku munzani kugeza igihe dupima ibiro umupimyi yumva yishimiye, hanyuma akaduha ingororano. Muri izo ngororano ngo harimo ikamba. Haleluya. Ikamba ryiza ry'ubugingo ni ikamba Imana yasezeranyije abayikunda. Imana ikomeze itubashishe, Imana ikomeze idushoboreshe, Imana ikomeze iduhe kugendera muri uyu murongo twahisemo, twaramaramaje twisunga Imana tubyizeye kwizaduherekeza ikazatwitura n'ubugingo bw'iteka. Mwakire neza ijambo ry'Imana.